Show ni iki? Show nyine ubwo ni TV show, ni TV ya show. Ni ukuvuga televiziyo itanga ibirori, itanga TV show, yego, ni televiziyo. Iyo televiziyo yo ishobora kujyamo n'ibyo bintu, na TV show ishobora kuba muri TV. Ubwo izina rinini ni irihe? Ni TV. Ni ukuvuga ngo ushobora kureba televiziyo itanga ibyishimo, cyangwa ukareba ibyishimo muri televiziyo, cyangwa ukareba ibyishimo. Ngo iki? Jackson, nawe biragucanga. Oya, kiravuze nibyo. Ushobora kureba televiziyo itanga ibyishimo, cyangwa ukareba ibyishimo muri televiziyo. Ni ukuvuga ngo ubundi TV show Cyangwa ukagira ibyishimo muri kureba televiziyo. None se show ibi cyangwa TV? Oya, ushobora kugira ibyishimo muri kureba televiziyo. Ni byose birahuye. Ahubwo Bikaba hari umuntu TV show. Niyo wongera Ibyishimo biba biri muri ni televiziyo. Umupromoter agira Televiziyo abapromoter. si biri Uba ufite ibyishimo uri kureba televiziyo. Televiziyo Biri biri muri salo. Televiziyo niba ifite akantu iba ka irimo show, ibyishimo. Ibintu byose Ubwo bijyaho ibyishimo ni biba ibintu bijyanye byagiye na muri show. televiziyo, ukabireba bigahita byitwa Nawe TV. Ibintu byose ni show. Nasi ubundi show ni Nyine show ntabwo uri kumva icyo ari cyo. Wowe ufite ikibazo cy'uko utari Show ni ibyo atari kumva. Ni ibirori wenda ubwo ngubwo, cyangwa ni ibintu bishimisha abantu muri rusange. Reka. Ushobora gusanga nyine Ubundi show show ni bisobanuye imiziki, kureba. Show ni imipira, show ni filime, show ni Ahubwo niwe ndi kubwira. Noneho televiziyo TV show. Televiziyo ishobora kugira amakuru, ikagiramo n'ibindi bintu bya show. Urumva ari Ubwo televiziyo. haba muri televiziyo haba harimo ibintu byinshi. Cyane, ushobora kujyaho n'iyobokamana, ushobora kugeraho n'abapansiyone. None se iyo hajemo iyo show, hakomeza kuzamo bya bindi by'aba Reka nguhe nk'urugero, reka tujye kuri RTV na KCT. Ntabwo KCT ushobora gusanga hariho nk'ibintu bya politiki, byagorana. Ni televiziyo nyine, ni ukuvuga ngo ibyayo bijyanye Umurongo bafashe. Umurongo wayo Entertainment. Ni entertainment. Ubwo niya show navugaga, filime, imiziki, imyidagaduro muri rusange. Noneho RTV ikagira ibyo bintu byo kuvuga ngo na show ifitemo ibihe bya politike, ikagira iby'iyobokamana, ikagira ibyo mu Cyongereza, ikagira ibyo None se Akabazo byose k'amatsiko. byose RTV byisanga muri itandukaniye na show? RBA. Ikibazo kibaza aba ngaba. Vuga. RTV itandukaniye na RBA. Kandi RTV ariyo RBA. Oya, biratandukanye. Nako biratandukanye. RTV, RBA, ikintu bisobanuye. Ugiye kuneza wabona kuri ya channel se? Ashabe ni ukukubona. Uri kubeshya abantu bawe. Kubeshya Kubeshya abantu Views bawe. noneho Uri ziragiye. kubeshya abantu bo kuri channel yawe. Ni atatu yibanze gusa. Ni atatu yibanze. Denise, televiziyo, urumva RBA bisobanuye Rwanda Broadcasting Agency, sibyo? Noneho TV yo ni ishami. RTV. Ryishamitse kuri RBA se, cyangwa ni ishami riri ukwaryo? RBA niyo ibyara RTV. Ubwo yayibyaranye Nawe uri mu murongo. n'iyihe? Nawe uri mu murongo. Nawe arimo. Uri mu murongo, ariko ntabwo ari Nubwo byo. ndi Ari n'umwandikira, nubwo ndi amwandikira make. Nubwo ndi umupasiyoneri. Ari n'umwandikira, amwandikira make. We ngaha noneho bisobanurire. Berize kabanza bisobanure. Aberizi byamunaniye. Byamunaniye. Ibiki nsobanura? RBA na RBA na RTV aho bitandukaniye byakunaniye. Oya, ni ukuvuga ngo televiziyo RTV. Buriya ejo bundi wagiye utazi ahantu ugiye. Kandi narahayoboje. Wari ugiye Nanjye he? narahisanze, nari ngiye kuri RBA. Wari ugiye? Kuri RBA. RBA cyangwa RTV? RTV ikorera muri RBA. Abantu iri kurema. RTV ikorera muri RBA. Ariko ibintu Birangiye. ibintu navuze ni ibyo. RTV ikorera muri RBA. None se ikindi ni iki? Ibyo ni ibyo. Ni ukuvuga ngo RBA mu Kinyarwanda cyiza ubundi ni ikigo gishinzwe iby'itangazamakuru. Ni ikigo cy'itangazamakuru. Ni ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Cy'itangazamakuru. Ukuvuga ngo na za TV One na za Kiss. Ni ukuvuga ngo Karindwa na byose RBA. RBA. None se si uko nguko? Niyo ibiyobora. Si Niyo RTV? mpamvu yitwa broadcasting. Agency. Bayita agency. Itari Kuko n'ibigo byose, n'amateleviziyo yose yakora uburenganzira. N'amaradiyo. Byose byakora uburenganzira. Ubwo rero ntabishoboye.